turasenga ugasanga abantu benshi Imana iri kwihanisha abantu banywa imiti y'ibinyarwanda Imana ikababona nk'abagiye mu bapfumu niyo mpamvu rero nabazaniye ubutumwa buvuga ngo mube maso mwe gupfa kujyaho mubonye mube maso mwe kujya gupfa kujyaho mubonye cyangwa gupfa kurya ibyo mubonye cyangwa gupfa kunywa ibyo mubonye ngo umuntu wese wabwiye ngo Imana ikindi bene data babizera bategereje urubyaro umuntu wese w'umuhanuzi umuntu wese w'umuvuzi uzakubwira ngo banze umpa amafaranga ngo ngi kukuzanira imiti ugisaje umenya ko ari intumwa ya Satani ubwo simba nyuriyemo babwire ngo Satani ntabwo atanga abantu murakumvisha ko kantu Satani ntabwo atanga abana Imana ni itanga urubyaro niko Bibiliya ivuga. Satani ntabwo atanga urubyaro. Ntibibaho. Imana itugirire neza cyane. Mube maso. Ugasanga umwana wenda wo muri famiye ntabonye uko yigubi wawe ariko ukabona amafaranga yo guha abapfumu. Bakaguteranya n'imiryango bakakubwira bati umuntu muturanye niwe wakuroze niwe uzi wawe akarara byina kunzu wasanga barandoze koko mese kwa muganga ko nagiye yo nkaburu bakambira ko nta kibazo gituma ntegereza urubyaro cyangwa mu yandi magambo nta byara kubera iki wasanga barandoze koko umuntu akakumara hutwe twose kandi ntagira icyo bitanga ndagira ngo icyambere mujye mubanza mwifuze icya kabiri ni mumara kwivuza musenga Imana ibayobora inzira umuntu umwe yigize kuduha ubuhamya atanga ubuhamya bw'ukuntu yagiye kwivuza umuntu aramubwira ati barakuroze barakuzinze ni nkuvura urahitugira gute urahitukira urahitutwita umuntu bango ajya kuri uwo muganga uwo muntu ngo afata igi amaze gufata igi agira gute ngo afata igiri masigihe arari kubita mu gisoro nawe reba igiri masigihe inkoko yarariye ayifate ari mene ngo ari menye abona mu mushwi amaze kubona mu mushwi aramubwira ati nwa kubera ikibazo yifitiye abaragotomeye reba umushwi inkoko nawe ufate utobe numara kutoba Imana itugirire neza numara kutoba uwunwe uvuge ngo ukwinda ukuri igi rya rifite umwana niko nawe ugiye gusama uwo muntu yatanze ubuhamya ari kurira ari kuvuga ati Mana njyewe narababaye nagize isesemi ariko kubwa ikibazo nari mfite ndemera ndabinywa kugira ngo ndebe ko natwita ariko nyuma yaho se Hallelujah, hallelujah. Ndabaramukije amahoro y'Imana, kugirirwa neza n'Imana, kurinda ubwere bw'Imana bibane na mwe mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Muraho na amahoro. Muraho murakoma. Turabashuhuje ku Irere TV, inshuti zacu ziri hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Imana ibahe umugisha. Aho muri muherereye mumerewe mute? Nizere ko uko biri biruta mbere. Uko uyu munsi biri birarutejo hashize Imana ishimwe. Twongeye twagarutse ku Irere TV mu kiganiro cyacu rira wihogora. Ikiganiro mukunda kugezwaho n'uwanyirigira Florentine mukunda kwita Mudogo. Cyangwa se ukunda kwitwa Mudogo. Imana ibahe umugisha. Ntabwo twari duherukanye gukorana ikiganiro ngenyine. Murabizi tumaze iminsi dufite abatumirwa benshi cyane. Tuganira twaganiriye ikiganiro mpaka twagiranye ikiganiro mpaka kivuga ngo mbese abantu badafite urubyaro cyangwa bategereje urubyaro babita abagome mbese twakoze ikiganiro mpaka murabyibuka twaganiriye nako abantu bategereje urubyaro bigirira icyizere bakajya mu matsinda twaganiriye n'ubuhamya bw'abantu imyaka myinshi baba bamaze bari ku musozi wo gutegereza urubyaro ariko kandi Imana igakora ibitangazika bahabana ntabwo dukangwa n'imyaka myinshi tumaze ku misozi ntabwo dukangwa n'intambara duhura nazo kuri iyo misozi ahubwo dutegereje Imana igihe cy'Imana iyo kigeze kirakora Imana ibampera umugisha haleluya rero ndagarutse tuje kuganira ariko tutaraganira nagira ngo tubanze dusenge Imana nkuko Irere TV rishingiye mu kubaka imiryango ariko ryubakiye kuri Kristo Yesu ku miryango yagira ibyishimo ku miryango ingo
yafasha imiryango imana imiryango igakomera abantu bakubaka ingo z'amahoro mbese murabizi ko icyaca ari ukugira ngo umuryango aho uri hose wubakike kandi wubakire kuri fondasiyo y'Imana kugira ngo abantu barusheho kugira ubuzima bwiza kandi burambye bafite urugo bishimye Imana ibahe umugisha kadutangire dusenga Imana Mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu turagushimiye Imana yacu nkuru tugushimiye imbabazi n'urukundo rwawe tugushimiye impuhwe zawe zitagira akagero tugushimiye ko waturinze iminsi yose itambutse wagize neza watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu twe turakira wongere wubahwe turaje kugira ngo tuganire nawe mu izina rya Yesu tugire inama utwungura ubwenge udukomeze abanyantege nyubakomeze byose tugira ngo tugaragaze kwera kwawe dutangiye ubane natwe tuze gusubika turi kumwe nawe ibintu byose bigende neza kandi abaduteza amatwi ubaho umugisha mwami imana yacu abadukurikiraho umugisha abafite uruhare kugira ngo iki kiganiro gitambuke ubaho umugisha kandi twebwe twese utugirire neza urakoze icyubahiro n'ubutware nibi bye mu izina rya Yesu amen haleluya haleluya Yesu nashimwe Imana ishimwe ko twongiye guhura tutishwe n'ibyaha uwiteka duhire cyane uyu munsi rero nizere ko gahunda muyizi no gukora subscribe guherekanya ibiganiro n'ukuri mugatanga comment kugira ngo mutwereke ko turi kumwe namwe rero aho abagabo basezeranye naho bahurira mujye mubinyereka rwose kandi nkomeje kubashimira abenshi byaca mu gikari ariko nabyo ni byiza ariko mujye munabigaragaza mwandike commentaire kugira ngo tubiganireho Imana ibahe umugisha rero uyu munsi rero tugiye kuganira mu kiganiro cyacu wirira wihogora ni ikiganiro tuganira kigamije guhumuriza gusengera kugirana inama ku miryango itegereje urubyaro twise abizera abizera family abizera hirya no hino twavuze ko ari umuntu wese utegereje igitangaza cy'Imana cyo kubona urubyaro ijambo ry'Imana ryaravuze ngo hahirwa uwizera ko ibyabwe n'umwami Imana bizasohora kandi turabyizeye cyane ko tugenda tubona ibihamya Imana ibahe umugisha cyane uyu munsi rero tuje kuganira rwose ikiganiro cyacu abantu benshi bakunda guca mu gikari bakabaza umuntu bakamubaza bati se kugira ngo ubone umwana wifuje mu Kinyarwanda ese wifuje kwa muganga ese ibisubizo wari wakuye byari byavugaga ngo iki uyu munsi rero twaje kugira ngo tuganire kwivuza mu Kinyarwanda ingaruka zikururwa n'icyo kintu cyo kwivuza mu Kinyarwanda Iyo tuvuze mu Kinyarwanda kwivuza mu Kinyarwanda tuvuga ya miti byatsi hari abantu bavura ikinyarwanda abavuze ntibantera amabuye ba gakondo turabizi rwose ko hari abantu bavura indwara za gakondo bagakoresha imiti ya gakondo ariko barabiherewe uburenganzira n'abavuzi n'abavuzi reka ariko mbivuga rwose tukaba tuzi ko bavura ariko kandi ntabwo abantu bose bavura kinyarwanda baba bafite ubushobozi cyangwa se ari Imana yabiberetse oya ubwo rero twaje kuvuga kugira ngo turebe ngo ese abana mu kinyarwanda harya nabo baturukamo mu miti y'ikinyarwanda abantu benshi maze kugira abizera benshi bampamagara nkababaza niba baragiye kwa muganga ugasanga barambwira ati ntitwigeze tugira gute ntitwize tujya kwa muganga ahubwo twivuje mu kinyarwanda Imana itugirire neza cyane n'ukuvuga ngo iki kintu kiyobeje abantu benshi cyane iki kintu gituma abantu bativuza kwa muganga iki kintu cyo kwivuza mu binyarwanda giteranyije imiryango hahandi umuntu agira gute hahandi umuntu ajya kwivuza bakamubwira ngo baramuroze ubusimba beshye hari abavura kinyarwanda bimewe no kwa muganga hari abavurwa kinyarwanda bavuga ngo Imana yaberetse imiti hari abavurwa bya kinyarwanda bapfa kwahira ruguteka mutwe umva ndagira ngo mbabwire ngo sigaho garukiraho ubundi kugira ngo umuntu yivuze kwa mu kinyarwanda bisaba iki icyambere bisaba kugira ngo ube warivuje kwa muganga babura indwara
kandi bashobora no kubura indwara rwose pe batarana kurose akesha abantu bajya mu miti y'ibinyarwanda usanga abahanuzi b'iyi minsi binzaduka bababwira ngo barabazinze ngo barabaroze ngo barabitabye yewe hari n'abasenya amazu mbega ubuyobe bukomeye cyane muri iyi minsi ndagira ngo mbatangarize ko Satana agira strategy nyinshi arwanyirizamo abantu usanga abantu bajya kwivuza ugasanga umuntu arakubwiye ati ngewe nagiye kwivuza hariya barambira ngo nkuremo nambara ubusa n'umugabo ngo baraduhumanyije bagakuramo bakabakoreraho ibyamfura mbi bakabakebagura bango bari kubasaga bagakora ibintu ntabwo biba bikwiriye bene data ntabwo biba bikwiriye ubundi kugira ngo wivuze mu kinyarwanda banza ugende uje kwa muganga barebe ikibazo bafite niba kubwira bati nta kibazo bagereze gute niba kubwira ngo nta kibazo tubona gituma utabona urubyaro ubisengera imana uvuga uti mbese mana baba barampumanyije kuko nabyo birashoboka ariko kandi ntago twabigenderaho ngo uburwayi bwose babonye ngo uvuge ngo baranduze ikindi abantu benshi bakunda kuyoberamo usanga abantu benshi basenga ugasanga umuntu aba mu nzu y'Imana ariko hashize imyaka mikeya akavuga ngo Imana ngo yamweretse imiti ngo ajya kuvurisha abantu ntabwo ibyo tubihakanye ariko se abantu bose bavura Imana ibarabiberetse ugasanga abantu bari gutekera abantu imitwe cyane cyane mwibuke ko abizera satana ajya twigirizaho nka niyo tutari maso buri abantu benshi bazi ko gutegereza urubyaro ari ikintu kivunanye bazi ko gutegereza urubyaro ari ikintu kigoye ku buryo umuntu wese abashaka kukwigirizaho nkana umuntu akakubwira ati baragutabye bagutabye mu wenda bakujugunye mu mazi ntabwo wazakira ntagusengeye ntaguhaye imiti akabakwatsa amafaranga azana 1800 nkugira ahantu imana anyeretse ko muri nyungwe ariho hari iki hari imiti izakugira gute iza gukiza warangiza nawe kubera kutajijuka kubera kutaba amaso kubera kudasenga uko bikwiriye ugasanga umuhaye amafaranga wenda nta nayo wari ufite ugurishije umurimo ari kuzahinga mutwa kurya ugasangura ufashe warangiza ukagurisha ugakura amafaranga ukayaha umurye akirira warangiza ntibikunde gahwibaze nawe bene data bakundwa shuti z'Imana abizera hirya no hino mu bihugu bitandukanye nagira ngo mumenye strategy za Satani mumenye strategy Satani ari gukoresha mube maso mumenye strategy abadayimoni bari gukoresha kugira ngo bakwishime hejuru bagufatanye n'intege nkeya Imana itugirire neza cyane mube maso ugasanga umwana wenda wo muri famiye ntabonye uko yigubi wawe ariko ukabona amafaranga yo guha abapfumu bakaguteranya n'imiryango bakakubwira bati umuntu muturanye niwe wakuroze niwe wakuroze niwe uzi wawe akarara byina ku nzu Imana idufashe kandi Imana itugirire neza hari akantu karaga navuga niba ni navuga ko araga publicity nigize kubona televiziyo yo ku macano ari umukozi w'Imana watwigishije arawigishije arangije aravuga ngo ubu ngubu hanuzi buriho ngo ni ukuvuga ngo barakuroze ngo ni ukuvuga ngo amahembe ati kandi nta uravuga ko mama waroga ati bose bajya bavuga bati kanaka muturanye ni ukuroga kanaka musengana ni ukuroga kanaka waje hano mu gitondo ibaze nawe uturanye n'umuturanye ibyo ari byo byose urabana ntabwo wabura umuntu uzi wawe ariko umuhanuzi akavuga ati umuntu uherutse kuzi wawe mu gitondo umuntu uherutse kuzi wawe mu gitondo uwo muntu niwe wakuroze niwe wasanye ibintu mu rugo watekereza ukavuga uti nyamara ni mudogo waje kandi wenda naje nje kukwibwirira ngo usigaranire abana ngiye mu mujyi ariko arangiza akavuga ati watekereza ko ari nge waje ubwo rukaba mbese rukaba ruracitse rukaba rurayobye urukundo bikaba bibi umuntu akitwa umurozi kandi ari umuntu w'Imana kandi mwari mubanye neza ngo yarakurogeye kubera iki kubera ubuhanuzi bw'ubuyobe kubera satani wa wundi ushaka gukoresha mu miti bakakubwira bati genda uje kwivuza yaraguhumanyije jyana abantu bavuze ukaduta abana wenda bo muri famiye babi wawe baturugo rwose yararuhumanyije umugabo wawe ukabumuhaye biti by'ibinyarwanda abantu bakaba barwaye imyijima biturutse kuki ku kintu cyo kutaba maso nshuti zanjye zabizera
nagira ngo mube maso. Mube maso musenge uri kumva buriya kwa muganga tujya tugira gute tujya dutanga mitiweri. Twarangiza tugatanga mitiweri igihe urwari ukagenda ukivuza. Ariko mu Kinyarwanda bagusaba amafaranga. Ngaho mbwira nawe umuntu arakubwiye ati kuvura umubundi muganga yicarana imiti. Ariko umuntu arakubwiye ati mpereza amafaranga nje kugushakira. Ubwo siwe niwe muganga nyabake. Ni muganga nyabacyo kubwira ngo muha amafaranga mu izina rya Yesu mana nyagasani uwiteka nyiringabo urengera iyi miryango kuko iyi miryango yabategereje urubyaro abantu barayifatirana cyane ntibitaye kubibazo bafite ntibitaye ku ntambara barwana kuberako nabantu bategereje urubyaro barabahuye n'ihungabana rikomeye bakavuga ati wenda wasanga aribyo wasanga barandoze koko mese kwa muganga ko nagiyeyo nkabura bakambwira ko nta kibazo gituma ntegereza urubyaro cyangwa mu yandi magambo ntabyara kubera iki wasanga barandoze koko umuntu akakumara hutwe twose kandi ntagira icyo bitanga tagira ngo icyambere mujye mubanza mwifuze icyakabiri ni mumara kwivuza musenga Imana ibayobora inzira umuntu umwe yigize kuduha ubuhamya atanga ubuhamya bw'ukuntu yagiye kwivuza umuntu aramubwira ati barakuroze barakuzinze ni nkuvura urahita ugira gute urahitukira urahita utwita umuntu bango ajya kuri uwo muganga uwo muntu ngo afata igi amaze gufata igi agira gute ngo afata igiri masi gihe arari kubita mu gisoro nawe reba igiri masi gihe inkoko yarariye ayifate arimene ngo arimenye abona mu mushwi amaze kubona mu mushwi aramubwira ati nwa kubera ikibazo yifitiye abaragotomeye reba umushwi inkoko nawe ufate utobe numara kutoba Imana itugirire neza numara kutoba uwunwe uvuge ngo ukwinda ukuri igi ryari rifite umwana niko nawe ugiye gusama uwo muntu yatanze ubuhamya ari kurira ari kuvuga ati Imana njyewe narababaye nagize isesemi ariko kubwo ikibazo nari mfite ndemera ndabinywa kugira ngo ndebe ko natwita ariko nyuma yaho se umwaka warashize ibiri rashira itati rashira inirashira itanirashira atarabona urubyaro ngo baramuvuye ngo bamuhaye iki ngo bamuhaye umwana Imana itugirire neza cyane shuti zanjye rero bene data bakundwa nagira ngo tube maso ibintu byo kujya kwa muganga ikindi bene data bakundwa Imana yacu ntabwo iteranya buriya iyo abantu bajya mu bapfumu sinagiyeyo Imana yangiriye neza arinze inkuru byaro ntarajyayo ngiye nta n'umutima afite wo kujyayo kuko nari narumvishe ijwi ry'Imana ariko abantu benshi Imana yacu itandukaniye niyo mu bapfumu iyo ugeze mu bapfumu bakubwira iki bakubwira wakuroze niko njya numva bavuga bakabashika ntimujya mubyumva ariko Imana yacu kuko izi yuko imitima yacu turi abanyantegenye ntabwo yakubwira ngo mudogo niwe wakuroze ntabwo yakubwira ngo Vestina niwe wakuroze ntabwo yakubwira ngo Kristina niwe wakuroze ntabwo yakubwira ngo umuntu runaka niwe wakuroze kuko izi yuko uri umuntu wagira intege nk'uko amurwara inzigo kandi Imana ishaka ko abantu bose bagira gute babana amahoro ndagira ngo nkubwire ngo Imana yacu itandukanye n'Imana yo mu bapfumu. Imana yacu itandukanye n'Imana yo mu bapfumu. Imana yacu ntabwo iteranya ahubwo irunga igahamagarira abantu kugirana urukundo Imana idufashe. Bene data, umuntu arakujyanja kukoreho imihango ya gipagani. Buriya ijambo ry'Imana ryigize rivuga ngo hari igihe umuntu yakijijwe abadayimoni bagenda ngo ariko yakongera akagwa ngo hakamuzamo abadayimoni bikubye inshuro 77 aho yari afite. Bishatse kuvuga iki? Iyo ugiye mu binyarwanda ntubuzi ibyo bakoresha ntubuzi iyo ibyo batongera ntubuzi ibyo iyo babyahira ntubuzi ubuziranenge bwabyo imiti y'ikinyarwanda ntiharaza laboratwari wenda simbizi ariko sindabyumva hari wasanga hari ama laboratwari apimiye imiti y'ibinyarwanda sinabimenya ariko sindayumva ariko ntabwo ubuzi uko yizewe warangiza ukagenda umuntu akagwa nk'ibyo bintu nyumvira uwo mu mama bahaye igira ifite icyana inkoko yarariraga ngo kugira ngo bakavuga ngo nk'uko iyo nkoko ifite icyo cyana mu nda ngo umuntu nabinywe ngo hanyuma azabyara Imana itugirire neza ndagira ngo rero mube maso bene data ntabwo ibyo bivamo n'ukuri erega buriya barabaroze mwese
ukaba uragiye kwa muganga ukabura iki ukabura bakabura indwara urwaye bakabura impamvu ituma utari kubyara uwo bahaye icyo gisubizo wese akaba ari amarose ntagira ngo mbatangarize ko abantu benshi baba bafite abana ubusa nta bivuza mu kinyarwanda bikanga bakivuza no mu kizungu bikanga mu gihe runaka tujya tubabona bashimira imana bamaze imyaka 22 28 30 yewe abantu bamaze igihe kinini cyane bagira gute basenga bategereje imana imana igakora ibitangaza imana ikabarengera imana idufashe kandi imana itugirire neza rero nagira ngo mube maso mujye mwitondera umuntu uvuga ngo barabaroze ugasanga abantu barashwanye ugasanga umuntu umwe ngo nyirabukwe yaramuroze undi ngo nyina ni w'umurogera kubera iki kubera ubuhanuzi bw'ubuyobe nabwo buriho ugasanga bari kugwanura ngo kana karakuroze na ukabifata gutyo kuko utabaye maso ukagira kunywa iyo miti ikakwangiza umwijima cyangwa izindi nyama zo munda ukagira n'icyo kintu cyo kugendana igikomere ngo mama wawe yarakuroze bene data bakundwa shuti zacu shuti zabizera bene data ndagira ngo mube maso musenge suko kwivuza ari bibi rwose mu gihe ubibwiwe na muganga genda utegereze cyangwa se hari n'igihe koko babaroga ariko abantu njya numva abantu baroze bakabaha amata ngo kugira ngo babone ko babaroze ibyo ari byo byose no kwa muganga ngo bagire imiti wajya ukareba ariko ntiwishore muri ibyo bigirwa mana ntiwishore muri ibyo bintu bituma bakubwira ngo wambare ubusa n'umugabo wawe Imana idufashe akavuga ati ujyo ryamucuramye ujyo ryama gutya na gutya ntabwo nabigiyemo ntumumbaze gusa abantu benshi turasenga ugasanga abantu benshi Imana iri kwihanisha abantu banywa imiti y'ibinyarwanda Imana ikababona nk'abagiye mu bapfumu niyo mpamvu rero nabasazaniye ubu butumwa buvuga ngo mube maso mwe gupfa kujyaho mubonye mube maso mwe kujya gupfa kujyaho mubonye cyangwa gupfa kurya ibyo mubonye cyangwa gupfa kunywa ibyo mubonye ngo umuntu wese wabwenge imana ikindi bene data babizera bategereje urubyaro umuntu wese w'umuhanuzi umuntu wese w'umuvuzi uzakubwira ngo banze umpa amafaranga ngo nge kukuzanira imiti ugisaje umenya ko ari intumwa ya satani ubwo simba nyuriyemo simba giriye inama Imana idufashe nyamara mbagiriye inama nyamara ndababwiye nyamara bakundwa shuti z'Imana mugomba kurinda ubwere bwanyu mukarinda busugire bw'imitungo yanyu aho kugira ngo muyimare yose bayibamarireho umuntu akavuga ati mpereza ibihumbi 500 imiti ndagura ndajya muri Tanzania kuyizana ubwo wumva ari amahoro Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Shuti zanjye bakundwa bene data nagira ngo tuganire kuri iki kintu. Babwire ngo Satani ntabwo atanga abantu. Murakumvisha ko kantu Satani ntabwo atanga abana. Imana niyo itanga urubyaro niko bibiri yivuga. Satani ntabwo atanga urubyaro. Ntibibaho. Tegereza Imana ujye kwivuza kwa muganga. Nibiba ngombwa nubona ibimenyetso simusiga ko bakuru. Ikizakubwira ko bakuruze nuko ni wivuza uzahita ubyara. Ndakubeshyera iki? Ariko mu gihe bakuvuye barangiza bakagwa ibyo biti ukamara imyaka ingana na n'uyu munsi ukabugihari. Ntabwo ni Satani strategy z'abadaimoni, ubwo Satani yarakureheje arakukurura none yaragufashe agufatamire. Kandi ashobora kuguteramo yindi myuka mibi irushiyo warufite noneho. Imana itugirire neza. Bene data bakundwa tuzajya turushaho kubiganira inshuro nyinshi ariko ndagira ngo mbabwire ngo mube maso ntimupfe kwirukira iki abahanuzi babaka amafaranga ngo babasengere abahanuzi bababwira ngo bagutabye mwirime ariko kugira ngo iyo mana Imana idufashe kandi Imana itugirire neza njye buri hari ikintu njya ntekereza ugasanga umuntu arakaka akubwira ati barambiye ngo banjanye mwirime Imana ibihishuye ko bakujyanye mwirime bagira ngo ibinaniwe kuguhisha kugukurayo Imana iba yabibonye wagira ngo binaniwe kugukurayo ntibibaho ngo bakujugunye mu mazi ngo bahagize gute ngo imyenda rwose turabizi ko bagira gute imyenda bayikwiba ariko nubwo bayikwiba kajana ntabwo Imana irushwa amaboko isaha y'Imana yayitesha agaciro cyangwa ikabinetralize ikabica intege igwarangiza ukabyara rero ndagira ngo bere kugufatirana ngo bagukebe ngo bakubwire ngo ujyugenda nango akantu munda ngo bakubwire ngo ufata akantu ushyire munsi y'igitanda bakubwire ngo oya
ahubwo tegereza nuvanga ivanga ibintu rwose imana izagiza kugusubiza isange warakiraniwe waranduye nurangiza isige kwejeje yigendere ikubabarira hite yigendere imana itugirire neza cyane kandi imana iturengere bene data bakundwa nagira ngo twitondere ibintu byo kujya mu binyarwanda kandi namwe bavuze rwose bavuze muba muziko ntimugafatirana abantu mu bibazo ngo mufatirane abantu mu bibazo umuntu yifite ikibazo ategereje urubyaro ni ikintu kitoroshye nawe ugashaka kumumaraho umutungo nagira ngo mbasabe imana ibafashe kandi imana ibagirire neza kugira ngo rwose ibyo bintu nibibi ntimukaje mubikorera abantu umuntu ufite ikibazo ntimukamusunikire mu bindi bibazo Imana itugirire neza kuburyo usanga abantu bari murunga bangabo ugasanga umuntu aje kugata nge nagiye gusenga mu cyumba Imana irambira ngo impaye urubyaro akakubwira ati ejo bundi nongiye kujya mu kindi none barambiye ngo barandaze ngo barantabye ngo nintababwira ngo basengere ngo ntabwo nzabona urubyaro kubera siki ni wowe surutanga ku Imana ari irutanga nukuri reka mbabwire buriya gukora ibintu byikosa ukabyitirira Imana ni ikintu gikomeye cyane Imana ibarengere kandi Imana ibiteho kandi umwami Yesu ababarire Uwiteka ababarira abantu bose bakora ubwesikoro bwo kuvuga ngo batanga imiti kandi babeshya kugira ngo barye amafaranga abantu kandi Imana ibabarire iyi miryango yanjye itegereje urubyaro nukuri isinzira ntibe maso ugasanga barakubwiye ngo utange amafaranga ukabana bipfa n'umugabo kuko watanze amafaranga mutanabivuganye bana kwihereranye Imana itugirire neza rero nizere ko izo nyigisho muzumvishe iyo miburo muyumvishe Uwiteka abagirire neza kandi Uwiteka abiteho kandi abarengere nagira ngo mube maso musenge mwiziringira Imana kandi munivuze iby'ibindi by'ibinyarwanda by'ibyo kuvuga ngo baragutabye Imana yabihishura yanabikora itanakubwiye none se ugira ngo abantu bose babyara ruko Imana yavuze oya da Imana itugirire neza rero Imana ibaho umugisha gahunda ni ugukora subscribe gasangiza abantu ibiganiro byacu gashyiraho comment Imana idufashe Imana iturengere rero nagira ngo mbasubize icyo kibazo mwitondera iki abo bantu mwitondera abo bahanuzi babaka amafaranga mwitondera abantu bose mubona ngo Imana yaberetse imiti ngo ibahaye kuvura umuntu mukaba mwarabanye kuva kera ari umuntu usanzwe ejo ndo wajya kubona ukabona yashinze ivuriro rya kinyarwanda ngo ni Imana yamweretse imiti urumva niba Imana yaramweretse imiti se yamusabye no kwaka amafaranga Imana ibagirire neza rero bakundwa shuti z'Imana habwirwa benshi akumva bene yo nizere ko mwumvisha ubu butumwa Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza nagira ngo tubungabunge ubuzima bwacu ejo ndo tazarwara igituntu karwara umwijima karwara inyama zo munda ugasanga bikubereye bibi ari ukubera ikintu cyo kubura ubwenge Imana idufashe kandi Imana itugirire neza reka dusoreza ku kiganiro tuzagisubukura bitewe na commentaire mwashyizeho nuko mwabimbajire cyangwa se mwacyumvishe Imana ibaho umugisha kadusenga Imana Mana data twese uri mwijuru mu izina rya Yesu turagushimiye kukuri Imana yacu bwite turagushimiye kukiranuka muri byose Mana tukweretse imiryango itegereje urubyaro satani ajya turwanya karuturasi bitero bitari bimwe ariko twirukanye imbaraga z'imbi z'umwijima zikorera mu bavuga ko bavura zikorera mu bavuga ko bahanura kugira ngo iyi miryango bayicuze utwabo turasenze kugira ngo ukore imirimo ikomeye n'ibitangaza wigaragaza wese icyubahiro hanyuma uneshe kukuri Imana ishobora byose dukomeje gusenga kugira ngo utange ubwenge mu izina rya Yesu utange nihishurirwa kuri iyi miryango kugira ngo amaso yabarebe kure yere kureba hafi turasenze kugira ngo ubuntu n'urukundo no gufashwa n'umwuka wera bikomeze kubana natwe uhereye none ukageze iteka ryose mu izina rya Yesu amen